ijambo rya Kagame rero yavuze ngerageza kurijyanisha n'umutwe w'ikiganiro turimo tuganiraho uyu munsi. Yavuze utuntu dutandukanye wenda nka tune cyangwa se dutatu. Icya mbere yavuze ibyerekeranye n'amateka y'u Rwanda. Iyo avuga amateka y'u Rwanda rero abavuga ya mateka yo muri 1994 kandi abavuga jenoside mu buzima bwe n'uwo nguwo. Iyo avuga amateka y'u Rwanda abavuga jenoside. Arangije avuga ikindi ati haba ishyano, ati ishyano ryaraguye, ati kandi tuzarimarana igihe kinini. Tuzarimarana igihe kinini. Ibyo nabyo ni ikindi, hari ikindi abavuga. Hari ikindi abavuga nk'umunyagitugu uko abareba ibintu. Icya gatatu avuga ku bijyanye na pressure. Abo yari ari imbere ababwira ati nta pressure ikora ahangaha, uyu munsi yongeye abisubiramo bazi neza igihe pressure yakoreye. Ibere abantu nubwo baba bari imbere y'umuntu w'umusazi bazi ko yagira gutya akabica, ariko banagiraho bakareba aho asigaye ahagaze muri iki gihe, kuko ibyo ukuntu yivuguruza kuba kubagaragariza neza aho uwo muntu ahagaze. Hanyuma icyanyuma ni kuri Madame Ingabire Victoire. Subiye inyuma rero reka nsubire ku cyo Kagame yise ngo ni amateka y'u Rwanda, ubumwe bw'abanyarwanda. Ibyo ababivuga avuga jenoside niyo nkingi ihagaritseho Kagame kuva yabaho kugeza n'uyu munsi. Ntabwo ajya yibona ikintu cyo kurisha jenoside yakorewe abatutsi, ikintu cyo kurisha kurinda abatutsi atagihoza mu kanwa ke. Niyo mpamvu rero iyo abavuga amateka avuga ubumwe bw'abanyarwanda, niwe uwo nguti utarigeze na rimwe yifuza ko abanyarwanda babumwe. Kuko iyo abanyarwanda babumwe, iyi myaka 30 ishize twagombaga kuba twararenze ibi bintu bya jenoside, byari kuba bisigaye ari ibintu biri mu mateka yacu, ariko atari ibintu twibutswa nk'aho byabaye ejo mu gitondo. Ariko kuko Kagame ari byo asaruriramo, ari byo jambo bafite, ari byo bimufasha guhoza abantu ku gitugu no ku nkeke no kwica abantu no kubeshya amahanga yabeshya, niwe niwe mbarutso rukumbi. Niwe utuma, niwe watumye abanyarwanda batiyunga, hataba ubumwe n'ubwiyunge hagati y'abanyarwanda. Ibyo rero nk'umuperezida, nuko atari perezida utekereza, usibye kuba yikorera ubugegera bwe yumva ko kuba umuperezida bimuha uburyo bwo gukora ikimafiya cye. Ariko iyo aba ari undi muperezida nka ba Museveni, iyo aba ari undi muperezida nk'abo turi kubona, yakagombye kuba yemera akavuga ati njyewe Kagame imyaka 30 maze, abanyarwanda bakaba barananiwe kwiyunga, nkaba nanabibona ko tuzakomeza kuguma muri icyo kintu cyo kutiyunga kumara imyaka iyi n'iyi, yagombye kuvuga ati naratsinzwe nka perezida. Ariko bwa bwenge bwe buke na bwa bumafiya bwe, ahubwo yirata ibyo akanishimira ko bizanakomeza yarapfuye akabiraga Ange n'abandi yumva yifuza ko yaraga ubutegetsi bwe, akazabaraga ubuswa n'ubugwari bwo kunanirwa gufata amoko abiri y'abanyarwanda ashyamiranye cyane kurusha abatwa bo ntago bari mu bashyamirana mu Rwanda, ngo abunge. Imyaka ikaba ibaye 30 yiba gusa, akora ubugegera n'ubundi, yarananiwe gufata abanyarwanda ngo abunge, ahubwo abahoza muri cya kintu cyo guhora mwiriyana. Icya kabiri, ikindi icyo ngicyo wenda reka nkirekeraho ngo njye nuko nakibonye. Icyerekeranye no kuvuga rero ko ibi bintu ngo tuzabihoramo igihe kinini. Sisi tuzabihoramo ko nibyo yabibye, nibyo abanyarwanda bazakomeza guhura basarura, kuko nicyo yasigiye abanyarwanda n'umwiryane. Ibyo rero kubera ko byamugaburiye, yumva ko bizagaburira na Ange.
n'abariya buzukuru be yarabise ngo nibagwize ibyo yabonye, arifuza ko bazabona byinshi babikuye muri ibyo byo gufata abanyarwanda bagakomeza bakabacagaguramo ibice. Umwana w'imyaka 2-3 agwize w'umwuzukuru we arifuza kumuraga icyo kintu cyo guhoza abanyarwanda mu kintu cyo kumva ngo ntago turi umwe, ntago twiyunze, ibintu bibabaje cyane. Ikindi ni icyo kwita abanyarwanda ibifobagane, ibyo nari maze kuvuga, kuko nyirahakagera hakumva ko ari ibyo ngibyo. Kagame ni sinzi, Kagame akwiye gutabarwa, kuko hari igihe tuje kubaho turavuga ati uyu mugabo akwiye kunyweshwa, ariko ubu wanywesha Kagame yaba amutabaye, yaba atabaye umuryango we mbere na mbere bwite, akaba atabaye n'igihugu, kuko ubu Kagame ageze ahantu habi cyane. Iyo yihagarariye imbere y'abantu akavuga ati hari ibihugu bimwe byemera ibyo tubeshya, ko turi igihugu cyiza, ko turi igihugu gitera imbere, ati ibyo bihugu ni byiza. Atari ko hari n'ibindi byo bitajya byemera ibinyoma byacu, bavuga ku mugaragaro ko turi igihugu cy'abicanyi, banyita umunyagitugu, banyita umwicanyi. Ati ibyo tugomba guhangana nabyo. Mu bundi buryo hakozwe Kagame ararwaye kuba atazi ko ari umwicanyi, ariko nta nubwo ahakana ko atari umwicanyi, ahubwo aravuga ngo n'ahandi baricana. Ati abo bantu babivuga tubabaje uti iwanyu hishwe bangahe, hapfuye bangahe, ati bo bakubwira iki? Ati harashwe bangahe. Wa muperezida wananiwe kunga abanyarwanda miliyoni zingahe, uyu munsi aracyakomeza kubigaragaza ko ibyo byamunaniye. Baravuga ati ndi umwicanyi ndisha, ariko abo babimbaza kuki ari njye babibaza, kuki batabibaza n'ahandi nabo ko bicana? Abanyarwanda bagakoma amashyi. N'abanyarwanda ariko ni bari abadepite be, ni ubatora, nabo ba minisitiri be ni ubashyiraho, ntabwo ari abanyarwanda babashyiraho, nta nubwo bakorera inyungu z'abanyarwanda. Akavuga ati imbere y'abo bantu ngo ni abantu ngo babayeho ba minisitiri cyangwa n'ubu bakiri ba minisitiri, n'abagore babo n'abagabo babo. Akavuga ngo baragukanga rwose, ngo bakaba bakugirira nabi, ngo umunyabwoba ngo agahita ngo yirukanka akabikora. Ababwira barabizi ko yarekuye Rusesabagina, ari wari umaze kubivuga, amurekura Amerika imaze kumubwira uti, Katari imaze kumubwira uti Amerika iraguha amabere ya nyoko, nukomeza ugakomeza kwinangira uraje uyabone. Yirukanka muramwibuka muri semaforo, wagira ngo bamusize ubuhunga, ifu wagira bamumenyeho ifu yacuyutse. Ati ndamurekura, ati Rusesabagina ndamurekura. Aramurekura, asohoka amageragere yemye, aratambuka ajya kwa ambasade wa Katari, araharara, aca ku kibuga i Kanombe aho Kagame aca, n'agasuzuguro kenshi yamusuzuguye, ajya Katari aho Kagame yirirwa asabiriza, baramucumbikira, baramuherekeza kurinda agera muri Amerika. N'uyu munsi aho yaberetse ko ari umunyabwoba, n'abandi sinshaka kubasubiramo, n'abandi murabazi. Kagame yari imbere yabo aba yumva ni umurwayi, ntabwo aramenya neza uburwayi bwe ku buryo yumva ko abo bantu bamuri imbere nubwo yabahungiye se ariko baba babireba, baba bamwumva. Abamaze kubasobanura ko abakora ibyo ari abanyabwoba, nabo bakaba bamaze kubona ko ari umunyabwoba. Ubu igikurikiyeho bakaba no gutekereza ati ibahora dushuka dushoramo. Ubu bwoba bwamaze kumutaha, mu gihe bari muhitane twe biragenda biti. Nicyo gihe abanyarwanda ubu ngubu bagezemo. Reka tugere kuri Victoire nanasoza. Kagame yagize umwaka, nubwo abanyarwanda natwe twagize umwaka tukabona Kagame, ariko niwe yagize umwaka, kuko Kagame uyu munsi afite imyaka 67. Yakabaye afite nk'indi myaka 20 yo gukomeza kutunyunyuza, ariko kariya gasimba ka kanseri kamunogonora ntabwo gashobora kumwemerera. Ako rero
ngira muzarebe ubu hari n'umurongo afite mu musatsi uturuka imbere mu ruhanga ku masoso, naho bahakubise umwotso, ariko arasokoza agakura umusatsi ku ruhande rumwe, agakura n'undi ku rundi ruhande, agapfuka uwo mwotso. Abantu baze kubireba neza, iyo avuga akunda kuvuga araramye, usiye ko acishamo akirengaza agasa n'ucuritse umutwe, kamera igahita imugaragaza, abantu bashobora kuza kureba iriya video ye. Aka gakoko karamunyorogotora mu mutwe, akaba azi ko yahejeje amahanga yayabeshye ngo twe tumuvuga ngo turi kure, ariko kakaza kakamukubitana na Victoire nawe wibereye hariya mu Rwanda, wibereye ku isoko. Kagame baramuswara umwicanyi, ni umunyagitugu, arabeshya, byose barabizi. Bagaca no kwa Victoire ku biro bye, bakamubaza ati tubwire ibi bintu bibona ute, abivuga uko biri. Ibintu Victoire asobanura ko atabisobanurira mu bwihisho, ko biri ku mugaragaro, biri ku karubanda, bibangamiye hehe ubumwe bw'abanyarwanda. Ubumwe bw'abanyarwanda Kagame uko abuzi ni ya state capture, ko igihugu yagikapcarinze. Ushaka gukweshoninga wese iriya state capture, arakweshoninga ubumwe bw'abanyarwanda. Uwo ni Victoire, ariko akongera akikubita mu gatuza ngo arongeramo uruviri ngo aracyagira icyo amutwara. Nje ntabwo nemeranya n'abantu banavuga ko Kagame ashobora kwica Victoire. Victoire kuba ari hariya, first of all, kurekurwa kwa Victoire akava muri gereza, ntago ari ukubera ko Kagame yabishakaga, ntago ari impuhwe, ntabwo ari urukundo, ahubwo ni bwa bwoba bwe bamuga ati kandi turakuvunira umuheto. Agahita avuga ati ariko abanyagwa kuko barinze banangura nabandwana n'iki, akamurekura. Nta rundi rukundo, nta zindi muwe. Niyo mpamvu yonyine yatumye arekura Victoire, ko atamwishe icyo gihe se. Yakomeje kugenda yica abandi bana bafatanya na Victoire, batazwi, badafite n'ikibazo, banateye abandi bari no mu magereza. Ariko Victoire yamubereye ikibazo hejuru y'iriya kanseri imubyoroga, amubera ikibazo gusa kubera ko avuga ukuri, amubera ikibazo kubera ko adashobora kwemera kumera nk'uriya Nduhungirehe, ko adashobora kwemera kumera nka Yvode n'abandi b'ibizongwe bari aho ngaho bemera ngo bagiye kuba ba minisitiri cyangwa bagiye kuba ba senateri. Nta kindi Ingabire avuga, aravuga ati mureke twubake igihugu, kigendere ku mategeko, cyitwa igihugu, kive mu bunyago bwawe Kagame. Kagame utarishe Victoire kiriya gihe, Kagame watinye agarekura Victoire, Kagame watinye ko yarekura Victoire akamurekura agataha agasura umuryango, akongera akagaruka mu Rwanda. Kagame warekuye Rusesa niwe witeguye gutinyuka kwica Victoire. Njyewe simbyumva kimwe n'ababyumva, ni kabi. Nta rukundo afitiye Victoire, ntago amukunda. Victoire atekereza abanyarwanda, Kagame aratekereza inda ye n'umuryango we, arita abuzukuru be amazina asobanura kunyunyuza abanyarwanda. Barashonje, barapfa, inzara irenda kubica abanyarwanda. Abuzukuru bati nimugwize. Ntacyo atekereza ku banyarwanda, ukavuga ngo afite ubushobozi bwo kwica Victoire. Nta bushobozi Kagame afite bwo kwica Victoire. Niba igihugu gishobora kuzamo abayobozi b'isi yose, murabyibuka muri Commonwealth, abanyarwanda muri ya nama baramanutse bajya kwa Victoire kuri ofisi ye, baganira nawe. Kagame inama zose za CHOGM yazikoze, yabaye nabi cyane. Kubera icyo kintu agomba no gutuza,
akemera kugira ngo n'iyi kanseri itamuhuta, akamenya ko Victoire ari ku rwego rwe, akamenya ko ari umuwopoza we, akemera akicara bagahangana mu bitekerezo. Aherutse kumutuka, Victoire arasohokayo neza amurusha ubwenge, aravuga ati sinavuga nk'uko uvuga, nararezwe mbere na mbere, ariko byongeyeho urananduta no mu myaka, uri na perezida w'igihugu, ntago navuga amagambo ameze y'urukozasoni nk'ayawe. Aho Victoire rero amukubise ikindi gitego, amaze kumutsinda byinshi. Ndifuza kugira Kagame inama, igihe harimo urugamba arimo rukomeye cyane, ni urugamba rwo kurwana n'iriya kanseri. Bamaze kumukorera transplant ebyiri, ikurikiraho azapfa. Ashaka uko yigendera neza, nubwo nuko yahisemo gufata abakomrades be bariya bose akabakura Germany, akabohereza Taki kugira ngo bapfe mbere, nawe agiye Taki ntiyarara. Ariko naho ari transplant ya gatatu ntago izamusiga amahoro, ni ku mutwe, bayikorera ku mutwe, kugira ngo yo yirwaniriye intambara neza y'aka gasimba gatera umubiri nta wamuseka. Kagame akwiye kuruhuka, akirengagiza Victoire. Impamvu atazica Victoire ntago ari uriya mubiri. Victoire ni ibitekerezo bitekereza abanyarwanda bashaka impinduka, bakabaho neza nk'abene gihugu, bafite uburenganzira mu gihugu cyabo. Ibyo bitekerezo ntaho Kagame azabyica ngo abishobore, ahubwo nakomeza biramuhuta iminsi yari afite mike yo kuba yishimisha azamura Ian vuba na vuba mu maranga, iramushirana atambaye na koroneri. Kandi turifuza ko yitonda akongera akabona y'amezi angahe akamukubita koroneri akishimisha. Ariko najya guhangana n'ibi bitekerezo, najya guhangana n'uyu Victoire, abakabaye ibyo kongeramo uruviri Kagame rero avuga mbisorezeho. N'abajya gushuka Kagame ngo bajye kwica abantu barimo na Victoire, hanyuma siyo babona uriya mutwe wa Kagame ameze kuriya, iyo babona ameze kuriya avuga ibintu yinyuramo, bumva asigaranye amazuba ngahe. Igihe azagenda se bumva ko bazajyana nawe, hanyuma se amabi bakora bumva ko azarangirira aho ngaho, bumva ko batazabiryozwa. Nimumureke Kagame ahaguruka afata imihoro agende, abashaka kwica ari ujya kubitemera, tubirebe. Abandi abamwishinga bafite ibibazo kuko we yamaze kwemera, kandi nta minsi warigendera. Ariko we yararangije, agasimba karaho kamunogonora, kamuguguna amanywa nijoro, ntago kamuhaye igihe cyo kuzabona ubutabera bwo kuri iyi si, ubutabera bw'abantu yamaze, bw'amaraso yamennye. Ubu ngubu Kagame ari mu rukiko, ari muri gereza. Ako gasimba nibyo karimo kamukora, niyo gereza ye hano ku isi. Nuriya mutwe mubona basatura amanywa nijoro, iyo niyo gereza ye. Ubwo nibwo butabera bwe. Abategereje ngo kuzafata Kagame bakamushyira mu magereza, bakamushyira he, gereza yayirimo. Uburibwe bwaraburarana, ayo mazu meza arimo ayarimo aribwa, arimo agasimba kamuguguna, arababaye. Baramufata bakamwica, bakamusinziriza kugira ngo bamushyiremo stem cells, akazuka buzutsi gusa. Abategereje ibindi bihano, abategereje ukundi gufatwa kwa Kagame ku isi bashaka kureba ni ukuhe. Keretse abo bibeshya bazisanga byarabarangiranye bameze nka bya bindi by'intera hamwe, na n'uyu munsi zirukanka zikihishahisha aho ziri. Abangira ngo rero insoze bwana host vuga nti abanyarwanda twese
twese twifatanyije na Ingabire Victoire. Icyo avuga ni u Rwanda nk'igihugu, u Rwanda rukurikiza amategeko, u Rwanda abanyarwanda twese dufitemo amahirwe angana, nta usumba undi, nta wumva ko arenze undi. Ibyo birashyigikiwe. Ushaka kubiburizamo ubu nta mwanya afite, kandi aragiye ko ubutabera burimo burabanogonora. Ndumva rero narekera aho ngaho, aha n'abandi ijambo tugakomeza tukaganira. urakoze cyane Metero Rusagara, urakoze cyane gushimangira yuko ibyo avuga ngo Victoire ibyatambutse ni igitekerezo asangiyeho n'abantu benshi cyane, igitekerezo twese twemereramo, igitekerezo cya demokarasi. Ndakeka nabo yabwiragaho imbere yari bakifuza igitekerezo cyo kubona abanyarwanda bagira uburenganzira bwabo, basubizwa uburenganzira bwabo. Ndatekereza ko buri wese akifuza, ariko kuri kiriya kintu cya unite avuga ngo unite arashaka ngo ibi y'abanyarwanda cyangwa unite ibi y'abariya, ndashaka mbaze abadukurikiye hagiye nuza kubivugaho, mwambwira niba muri mwese hari uzi muri bariya ba minisita bari bafite unite n'umuntu witwa Gatabazi Vianney, Jean Marie Vianney Gatabazi, iba baza ahari cyangwa hari uwabaza n'aho ari. Bambwira yiba muri bose hari uwigeze asura Bamporiki cyangwa Bamporiki yaje muri biriya nzi yuko ubwo tubivuze ubwo dushobora kuzamutumira ko na Damien baramutumiye. Iyo unite club yabo bashobora kumbwira yiba ari unite y'abanyarwanda. Bambwira imfungwa z'abanyarwanda zuzuye z'akarengane, buzuye kubera akarengane, kubera urugomo, zifunze zuzuye. Hamwe ba generali Frank Rusagara, harimo ba Colonel Tom Byabagamba, harimo ba Deo Mushayidi, harimo abo banyarwanda bose bafunze benshi cyane, ba Idamange, ba Karasira, ba Theo Umubavu, ba Cyuma Hasani, twabarondora bose, uriya Muisilamu mugenzi wacu ninde, bose bariya bafunze. Ntabwo ari abanyarwanda. Iyo unite si ubumwe butuma bamwe bafungwa batoneshwa abandi bagatonekwa. Ubwo koko bari ubumwe? Unite club Gatabazi yibagamo cyane kuko yabaye minisitiri igihe kinini, yabaye governor, yabaye ibiki, yayibagamo, muramwibuka mwese ayirimo. Ubu koko hari n'umwe watinyuka akabaza ati ariko mugenzi wacu uwo twari hamwe dusangiye ubwo bumwe ari hehe? Byova byokajye. Ariko ndashaka mbereke urugero rwa Uganda. Iyo polisi yafataga Kizza Besigye ikamufunga, abajyaga kumwihagararira ni abantu bo muri NRM. Umwe muri bo yari Kayindo Tafiri, abandi babaga ari bariya bagimuweze. Kubera iki? Ni umuntu babaye hamwe, abakomoredi. Ni umuntu bavuga bati polisi yobora kumufata kubera uko yitwaye, ariko ntibimubuza ubushuti bwacu nawe, ntibimubuza ubumwe bwacu nawe, ntibimubuza kuba umunya-Uganda. Ntuze bakavuga Jima akavuga ati ni umunyarujumbura w'iwacu, ntibimuvanaho kuba ari mwene wacu. Iyo muri bo hari uwapfushije, bose baraza bakabisubiramo, bakinenga, bakagira ibiki byagenze bite. Ariko twebwe iwacu umwe, iyo kagavuze ngo nagira ati bose basa nkaho mutigeze mubana. Anone yaza ati unite nkuko unite imeze, mugende n'abanyarwanda, ize unite y'abanyarwanda bose. Utangirira kuba ari muri unite iyo ngiyo, bari muri club yawe. Abafunze utubwire yiba hari uwari wajya kubasura, utubwire rero hari nuzi naho bafungiye, utubwire hari no kubaza muri iyo unite bate ariko mugenzi wacu uyu nguyu ibyo bimeze bite. So mvuze byinshi kandi ari njye utangije amagambo. Muheto numva ariwo ubanje, hanyuma Africano karibu sana. Hari uwitwa Ntuza agiye he? Hari uwitwa wa mugabo ugezweho ninde? Agiye he wa mugabo ugezweho? Wa mugabo wa king w'abagore ni agiye ko ari muzamuye? Baritazari ugiye? Anyway,
sinzi barita zarahagiye ariko arazagaruka. So hariho Muheto, hanyuma hariho Africano na Emuriki nawe ndabona yazamuye. Emuriki kanguzamure nawe niwe uri murakurikirana. Ijambo ni ryawe Muheto, Muheto. ura ndagusuhuje. Wanyemerera nkabaza ko nenda kugenda cyangwa nawe? Urakoze cyane ko dufite amasaha make. Ari ndagusuhuje cyane, Bwiza ndamusuhuje, Muheto nawe ndagusuhuje, Rusagara, Rugema Kayumba, Ekimaki n'abandi benshi ndi muri space ndabasuhuje cyane. Murakoze, n'ikiganiro cyiza Natwe cyane kandi wakoze cyane kuduha uyu mwanya ukaza ukaduha ibitekerezo. Sinzi ukuntu mungize mbona isimu yanjye my notification yuko mugiye murayifitemo free time, ndavuga ndikaze mbe ndi kumwe namwe. Urakoze, tuzi uri busy, we appreciate kabisa, turappreciatinga wakoze cyane rwose. Rero noneho icya mbere reka narajya kureka tubanze tuvugiye kuri iyi ngo ni Unity Club. Iriya giye ku bwanjye nkanjye nayita Divide Club, kuko uhereye ku byahavugiwe nangwa bije bihavugirwa, iriya ni Divide Club na recruiting center y'umugore wa Kagame, y'abana batanga uburozi nawe bakurutinga abahungu bazajya baniga abakobwa n'abandi bana mu matoileti. So nagiriya vuga na sex tourism, kugurisha abana na b'abakobwa. sex tourism, yes. Biriya ntabwo ari ukuvuga ngo ni Unity Club. Noneho niyo bahageze amagambo ya Unity ntabwo ahari. None se Kagame yavuga ngo ari mu Unity Club, yaje mu Unity Club asareteninga abantu kubica, asareteninga abantu kubafunga, acyuzinga andi mahanga, hari aba yataye umurongo wa Unity. Mu gihe yaje mu Unity, ku Unity ni ubumwe, avuga amagambo ahumuriza, amagambo atanga icyizere cy'ejo hazaza. Rero mu gihe biba byamunaniye agatanga amagambo ahubwo yo gutinyisha y'ukwica, icyo gihe ntabwo biba bikiri Unity, ahubwo biba ari Divide Club, kugira ngo buse nk'ibi byose muri yo muvuga. By the way, nanumvishe uriya musore Marara yatanze ikiganiro cyiza, nacyumvishe abazagisho nawe yamusubije ibera amagambo menshi Marara yayavuze hariya. Marara yatanyo yitabiri muhereza kuri Kayumba n'abandi bakomoredi, abari very smart boy, yavuze amagambo meza cyane. Gera mukunze yari kumwe n'uriya mugore w'ubuntu wameze nk'ubwikurira nawe ugitukana ushyana. So ariko Marara yatanze ikiganiro cyiza cyane, n'abafite umwanya baze kugiye bacyumva. Ariko ubwo gihe navugaga kuri iriya Divide Club yitwa ngo ni Unity Club. Ariko ubu reka ngaruke point narajya kure. Buriya hari ikintu cyitwa game reading. Game reading wenda bacyumva cyane, bacyumvira mu bakinnyi b'umupira nangwa iki. Game reading nagisobanura ne ari mu Kinyarwanda kiri simplified. Gusoma umukino ukawusoma ukawanariza neza ukamenya uko umukino uhagaze. Good. Yaba aba bakoci bakocinga imipira, club whatever, amatimu y'ibihugu bagira game reading, akamenya timu ajya gukina nayo, akamenya igihe azakinana nayo, akagame reading, akareba abakinnyi bazakinisha, akamenya abafite injyane, akamenya n'abanyapolitiki. Namwe mugira game reading zanyu, mukamenya kuntu mubari ibintu mu buryo bwa politiki, ukamenya inkora iki kizavamo iki, ndakinanya amakarita yanjye ndatanga niyo ko abanyapolitiki n'ibyo mba murimo. N'abasirikari iyo bajya kujya ku ntambara bagira map reading, bakabanza bagasoma map, bakamenya map, bakamenya intambara bajya kurwana. Ase justified video cyangwa ni intambara itari justified. Bakicara bagakora plan A,
ese plan A yanze plan B iyo yakora, ese plan B yanze plan A iyo yakora. Uko nukuntu umuntu agame readinga situation y'ikintu ajya kujyamo. Noneho hakabaho umuntu nka Kagame utagigira game reading, igihe cyose ahora na poor game reading. Ari nayo mpamvu ari nta mukino ajya ajyamo ngo winning, ahora ari loser. Kuko ndenda kubikwereka, Kagame uyu mugore akinisha Ingabire ari umuntu ufite umutima utekereza, azi gutekereza neza, azi game reading. Ntabwo aba yarabonye uyu mugore aho abandi aho abagabo barwanya intambara, amagenoza, amakanoza, amasenior officers, junior officers bahungaga igihugu biruka bava mu gihugu. Uwe Ingabire akadecidinga kubi yarari mu mahanga, we ajya abandi bahunga. Buri gihe yararimo yarabize. Ntago yarajaje kugira hariya ngo ntago yabewe ko yajya hari agapfa. Nubu nagayewe ko n'ukwisaha Kagame yamwohereza abasirikare bakamwicira mu nzu ye, nangwa bakanamugongesha imodoka hacu. Ibyo ajya kumanuka uriya mugore bya byose yarabize. Rero uriya mugore she's very smarter than him. Ibyo akora arabizi, niyo avuga, niyo afasha microphone, mbese mu kintu cya politiki Kagame akwiriye kwemera uriya mugore akamwigisha. Uriya mugore wagerageza gusareteninga yemeye gupfa mbere, buyaho yapfuye umunsi yurira indege amanuka aza hariya. We yaje we yambaye undi mubiri, uwe nkawe yawikuyemo, yemeye gupfa. Buyaho yapfuye kera. Wisentere hariho abana b'abasore naganiraga nabo bambaza ngo twakora iki. Ndababwira ni wenda kuba revolutionary, wikuraho kwikunda wowe nkawe, wikuraho gukunda umuryango wawe, wikuraho gukunda abana bawe, wikuraho gukunda umugore wawe, wikuraho gukunda ababyeyi nangwa bene sobanuvukana nabo, ukamenya uti ngiye kwitanga. Nimfa nzapfira igihugu cyo nitangiye, cyangwa mpfire kozi yanjye iyo narindiho. Icyo gihe mbese buri kimwe cyose. Rero buriya nuriya na Ingabire yataye umuryango, batabana, ati umugabo we yemera kuza mu Rwanda aho abagenozi bahungaga, amakanozi, senior officers, junior officers bose bahunga igihugu, kandi n'abakurikiye bari akabitsi bayi. Ariko yaje yemeye gupfa buriya, avuga ati ngiye kwitanga, ibizambaho muzamenye ko napfiriye igihugu. Rero umuntu nkuriya nta cyumukangisha na gike, na kimwe Kagame yavuga cyakura Ingabire ku murongo ngo ariho. Namwe muri anga muravuga muri abanyapolitiki, ariko ntago munaniwe kwa mwamanuka mukajya hariya, ariko murahatinya. Ariko Ingabire yaremeye ajyaho. Rero ya Kagame abakinamo warakina n'ibyo atazi. Uriya mugore isi yose mushizeho amaso nukurusha Kagame. Buriya ikintu cyamubeshya Stani ijya mujya mu mutwe ikamubeshya akica Ingabire. Urabona hariho uyu Bobo Wine n'ujya uvuga ngo katubarabise mu kigande, wabyutse mu Kinyarwanda ari reka tubereke yes, katubarabise mbese kugira ngo bagaragaze. Okay, yeah, katubagaragaze, that's the good one. Katubagaragaze. Ingabire yaje kuhariya kugaragaza Kagame wari we. Kagame yageze kwihisha amahanga, Kagame yageze kubeshya abantu bamwe bamuzi, bakagerageza mukamuvuga uko mwamuvugaga n'amahanga atamumva. Ariko Ingabire yemeye kugira ngo aze yanikavaringe Kagame uburangizi bwari bumworoshe se kugira ngo amugaragaze isi murebe. Kandi yarabikoze, abikora adafitemo gutinya, abikora adafitemo iki. None rero Kagame sinzi niba tekerere, niba buriya bundi umuntu nyamuntu ati umutima uratekereza. Iyo umutima utekereje ukohereza message mu mutwe,
wakohereza message mu mutwe, message nayo ikohereza umutwe nawo ukohereza message mu maboko, niho umuntu ava ajya gukora ikintu. Muranyumva hari? Kiriya kabisa uri kiriya kandi Ari kanihani? turimo kujana turakumva neza. Turakumva wowe? ngo reka tubere bivuga ngo tubereka cyangwa tubakoze isoni twebwe turakumva nanjye ndamwumva. Ari kanihani? We can hear you. Uranyumva ari? Ndakumva neza kucyo atanyumva jewe. Ndakumva. cy'Afurika turakumva. Muranyumva? Okay, nari nzi ko mutanyumva. Turakumva. None okay, nari ndiyo mbabwira ni umuntu umutima uratekereza, watekereza ukohereza message muri brain nayo ikohereza message mu maboko. Niho umuntu burya ava akajya gukora ikintu, uko message bayavuye mu mutima ikajya mu mutwe, then ikajya mu maboko, then akajya gukora ikintu cyo yumva ajya akora. Rero sinzi uriya mugabo niba atekerereza mu kibuno, niba umutima, ariko Gasakure yababwiye yuko atafite umutima, uriya former doctor. Kuko buriya nta muntu waba ufite umutima ushobora gukora ibintu Kagame akora. Nta muntu waba ufite umutima atekereza uvuga ibintu Kagame avuga. Ubundi umutima ugira functions nyinshi ku buzima bw'umuntu. Umutima upampinga deoxygenated blood to the other parts of the body. Umutima ukareceiving deoxygenated blood mu buzima bw'umuntu. Umutima urongera uka-maintaininga blood pressure. Rero mu gihe udafite umutima, ibyo bintu byose umubiri wawe wose bidashobora gufunctioningira muri wowe. Urumva yuko icyo gihe uba utagifite, uri ikintu kigenda just body. Rero uko Gasakure yabivuze, yigiye kubona uko Kagame ibintu akora n'ibyo avuga, ureko adafite umutima. Buriya iyo udafite umutima, aya maso yiturebesha ari ugasigaza amaso y'umutima, usigara working very well, kuko umutima ni ikintu kinini. Twebwe nkatwe baborozi dukunda kuragira izinka z'inzungu mubona zikunda guhuma buriya aya maso y'imbere, ariko iyo asigaranye amaso yayo y'umutima ishobora gukora scavenging. Nakitane mu Kinyarwanda hari cyumfasha. Scavenging uravuga kujya kona? Oya, scavenging uko ishobora yes irahunahuna, yes igatracinga izindi zaciye ikazikurikira, nibe yayobana nazo kuko ifite amaso y'umutima, ariko ayandi atareba. Ishobora gukagiriza igahunahuna ikahunahuna aho izindi zaciye, ugasanga iri n'umunka zindi irimo irarisa. Ikabara guhumuriza cyangwa kumutira. Yes ya ubishya network y'Umunyarwanda bayanse, ariko none usigaye uri Umunyarwanda, none usigaye nakwere. Noneho ikajya mu guza akazi keza. Niwe utubwiye narinse wari iki kinunyigisha Ikinyarwanda. Good. Na Ruganzu. Noneho ikajya mu zindi nka ikanabamo, ikabyara, ikororoka, igakamwa. Ariko y'inka yapfuye amaso y'umutima, niyo ishize mu zindi irazita ikagenda, ugasanga iragenda itomera ibihuru, itomera shengenge. Iyo nk'icyo gihe urayifasha ukayigurisha, niyo ibyaye ibitagikamwa ya mata yayo yakamwaga, n'inyama yayo nk'abashubuzi bagura inyama yayo ukuntu iba itameze neza. Rero buriya umutima ni ikintu kinini ku kintu cyose gihumeka. Iyo ubonye udafite umutima uba wambaye just ikintu cyawe cy'ikibiri kidatuma ukora ibintu ku murongo. Kuko iyo ubona Kagame ugerageza gusereteninga umuntu, nicyo navuga ngo agira poor game reading mu bintu byose akora, ukabona igihe cyose
ntagashobora kumenya ati iki gihe abanyarwanda bameze batya n'abatya, turi mu gihe iki n'iki, igihe ibihe byarahindutse, politiki yarahindutse, turi mu gihe ntago tukiri muri 1990, no, turi muri 2024. Ibintu ni byinshi byahindutse. Rero ukamubona ari mu banyarwanda yarabasareteninga kubitsa. Rega biriya mwebwe riko mubishyira kuri nuza Ingabire. Buriya yavugaga mwese, ariko Ingabire nuko wari imbere mu gihugu n'abandi bagenzi be, ariko mwese buriya icyo ngicyo mukwiye kumenya ngo yabwiraga abo hasi wa mugani we abuheje, yabwiraga abuheje ngo abo hasi mwumve. Buriya mukaza umurego namwe mukamwereka ngo uko mumutera pressure yo guhangayika akanarwara n'ibirwara n'ibyo Rusagara yatubwiraga, mugomba no kwicungira umutekano. Uko mwahagurutse mukavuga abanyarwanda bakagenda batinyuka bakamenya Kagame, n'ubu muhaguruke muvuge ikintu Kagame yabase, iki kintu cyo mwisemo abanyarwanda cyo gutatana. Abanyarwanda b'iki gihe mumeze muri 1971 Vietnam War, haya platoon yitwaga X-ray yari bari elite soldiers b'Amerika. Bitewe na poor coordination bagiye mu evening patrol, noneho bahurira muri certain point, bararasana baramarana bitewe na poor communication. Rero namwe nimukomeza kujya poor communication, Kagame arakomeza abice, kuko nta kintu kimbaza nko na Kagame basereteninga. Mufite abanyapolitiki bari very smart, mufite abana b'abasore bari very smart, mufite abana b'abasirikare bahunze igihugu, bakoze training nyinshi, bakoze intelligence courses, mukananirwa kwiyunitinga ngo murwanye Kagame n'abari hanze, ugasanga muratinyana bitewe na ya poor coordination niyabaye kuri X-ray muri 1971 Vietnam War. So na kuntu Kagame yakayohereza some small groups, abantu 3-4 bakaza kubateza akaduvayo mu mahanga yo muri, bitewe no kunanirwa coordination y'abanyarwanda ngo mwegerane, mwigishe n'abana bato basoreka, abasirikare bakora akazi kabo, abanyapolitiki mu training namwe yo muri mu mahanga. Mwajya mu rumu y'umuntu mukigisha abana kuntu birinda kandi kuntu barwanya abaza kubita, kuko mufite kategori zose. Ariko ikibabuza Kagame impamvu ahora bacina ku mutwe nuko mwananiwe na coordination, kandi coordination y'abanyarwanda iragorana. Umuntu wari warabisoboye yari afande Fred, nawe niko mwamwishe, ni mwamwishe bitewe na yamwibye kwa kujyana kwanyu. Rero Kagame we yabiboneyemo advantage, maze ayikoresha neza. Ubwo muri mupfusha abana bato, mupfusha abana bakuru, abana basoreka ngo biswe n'uburozi, abandi bakanigwa, ni ibintu bigayitse. Ngo embassy ngirigira basereteninga yo muri, mugomba kwegerana. Ibibatandukanya narababwiye ngo rivers and mountains that separates you are not deeper than the blood that connects you. U Rwanda rurabakonektinga, mukwiye kuba bamwe, mukareka gutinya Kagame kuko na ibi byose akora arabatinya. Iyo nta kuntu umuntu ugutinya ugomba, buriya umujura yaje kwiba aba afite ubwoba, buriya akora n'amakosa bitewe n'ubwoba. Iki kintu rero ari ndakibasaba, mufite kategori zose, abantu bigishijwe, abantu bafite ubwenge, abana b'abasirikare bakoze intelligence, nta kuntu umwana nigo kwiyigisha ubwiriza niyo muri mu mahanga. Ikindi ndabasaba ari kwegerana abana ba communities banyu,
abana bafite akababaro, abana bafite agahinda, abana bari divided, abana baratandukanye. Mbese ibyababayeho afande Fred amaze gupfa nibyo nubikurikirana abana banyu. Abana bafite akababaro. Ejo bundi genda kubwiye ejo ndangana huye n'umwana. Uwo nashaka kuvuga turaganira. Mu kanya gato nambwa nimaze ari undi mwana nenda kubona nagira ngo aze munabonane muramukanye. Atugo ati ntabwo bishoboka. Ati nanubwo ndabona ni no, you have to meet him. Ni gende hagati nka mediator wanyu. Ariko abana barabonanye nganira nabo bahari bombi. Kandi ubona bwagwa bayi bafitanye burashize. Rero nakuntu mwebwe niba Kagame imbere mu Rwanda ibintu bimwe munanira gukora, mwebwe ari mu mahanga kuki mutabikora? Ubwo muvuga mwenda kujya mu Rwanda guhindura ibintu, mbanze muhindure n'ibintu biri muri hanze. Mugufusha urubyiruko mugaceceka nabo n'abari imbere mu gihugu. Abo ngabo ari Kagame yegera n'umugore we bagakoresha ba machineries babo bakabitsa uko bishakiye. N'abana bari hanze mu gihugu kuki mutabashaka? Iki ndakivuga mbabaye, ibi bya Kagame izi nonsense zo ahora zivuga, ariko genda basaba ari n'abagenzi bawe coordinate egeranya abana, inkumi n'abasore, abana batahatanya, abana batinya kuvugana, abana batinya kurebana. Ibi ni iki? Kari ibintu biteye ubwoba. Mukavuga ngo muri abanyapolitiki murenda kujya mu Rwanda. No. Biteye ubwoba. Uje twebwe mu kugira ngo twegeranye abana bacu twasizeho UMCT, Uganda Military Student Network, kugira ngo abana bacu, abana baba communities bashobore kugira aho bahurira bakurikiranwe. 2021 I was PRO, Principal Rehabilitation Officer. Narebye niho namenye ibindi bintu bitari twashoboye kudiscoveringa. Ndeba uko abana bamwe bakurikirana ibintu bya base wabo nangwa impfaka zimwe zitabonye ibintu. I advised Muzeyi duforminga Veteran Legal Aid Clinic Service ihedingwa n'umwana wa veteran, kugira ngo ariko dushobore kugira ngo tubone abana bacu, abagore impfaka zabo dushobore yafomiza 2021 ejo bundi, kugira ngo tubone access wenda niba twebwe twarananiwe kujya abo dukurikirana, ariko aba bana bandi bato bashobora guheading izo organization bashobora gukurikirana abagenzi babo. Rero icyo kintu mujye muri iyi minsi mazanga imba muri byo, ariko bagerageza no gukurikirana no kumenya ibintu bindi. Icyo nakibonye sinarize ngo kiri ku rwego nk'uru kiriho, ariko nabonye ko hari urwego kiriho kibi kandi gisereteninga igihugu cyane. Numbona abana b'abasore twebwe tumaze gusaza, ari ubu ari ibintu ukora right now in 10 years 20 years 15 years ntabwo uzaba ukibishobora. Ubu abana bari hasi y'imyaka 20, abana b'imyaka 30-35 mu gihe bari divided. Abana bafite agahinda, bamwe bazi ko ababyeyi babo bapfuye, abandi bafite wrong information, abandi bafite agahinda yuko ababyeyi babo bapfira igihugu bakaba ntacyo babonye, bakaba babaye mu mahanga batahatanye batya bati naba bagwa mu gihugu. Rero jewe gicyo mbasaba mushobore coordinating, niba binasaba financial support we will give, ariko mwegera n'abana mugire ikintu mushyiraho cy'abana bahuriraho, mubaganirize, mubatinyure, bareke gutinyana. Kagame areke creatinga fear mu banyarwanda afite imbere mu gihugu, n'abari hanze bakabura ubegeranye ubayobora. Ibi bintu ndabigusabye ari naho ngarutse kuri Kagame n'ibyo yavuze. Kagame he's out of his control. Uramubona uko amaso arushye, aravuga amagambo yose atakiriho, areba cyaraho ararushye. Verita de journal ibabwiye ntabwo ujya kubigarukamo.
arifuza kandi aragerageza kugira ngo ashobore kubagaragariza ngo arahari ariko adahari. Nakora n'igihe yahabaye ibyo yakoze siniki ko hari ugutandukanya abanyarwanda. Nta yigeze yenda ngo amenye ko abanyarwanda bakwegerana, amenye ko hari ikintu numvaga avuga ngo hariho abantu bose hari abaremwe n'Imana abandi bakaremwa n'ibiki. Ese we nk'ukuntu yibaza icyo kibazo, kuki nawe nk'ukura kibaza abandi, kuki nawe atakibaza akavuga ati jewe nije munyarwanda jenyine, mbese nigikwiriye demokarasi yo kuvuga gusa nkavuga ku Rwanda jenyine? Kuki iyo yumvisha undi munyarwanda uvuga bimurya yakwemeye akamenya ngo abanyarwanda, buri munyarwanda afite opinion yo kuvuga ku gihugu ya uko ashatse, uko ari yumva, n'ukuntu nawe ajya hariya akavuga ibyo ashatse agatuka uwo ashatse. Rero n'abandi bafite equal rights zafite, n'abandi banyarwanda nizo bafite kugira ngo bavuge ku gihugu, bakiyobore nk'uko nawe akiyobora bibaye bishobotse bagiye mu elections. Rero ibi ngibi byaba arimo biyaba ari muri mama warara n'ibintu byo urabyumva. Ubu nakubwiraga ku bintu bye uko baye, kandi impamvu ni kutagira umutima, tutatekereza. Kandi Kagame atagira umutima arabikwiye. Uhereye kuri background we yahangayitse cyane ari umwana muto, abaye ko amaze kuba teenager ahangayika ari muri Kampala, ndarara henda diki abe akijya atya ajya mu gisirikare. Nyuma y'imyaka 5 igisirikare cyo yari na comfortable ko yagenda cyamanya yacaniraga mu 7 umuriro ukota imvura yaguye, nta cyamuhangayikishaga. Ibindi bamuhaga ibyajya kujya gushyira mu mazi y'abasirikare bobote ari yindi namba yarwanye. Ndabye in the first gun ya Holdings 85 shigan imbunda y'abagore shigan, buri yiberaga ngo ari umusonga rero gusa ari ukumutuma akagenda cyo aina kinda akora. Urabyumva? Ariko noneho amaze kujya mu icyo gisirikare, Museveni zo bunda amushyira hariya, arongera agira guhangayika, ahangayikira abasirikare yatinyaga. Ibyo nabyo biramuhangayikisha. Uwo mutima wo yakawugize gihiki. Amaze guhangayika yuko abasirikare bara ku rugamba ariko arabahangayikiye yifuza kwica. Noneho igihugu kirafashwe. Noneho atandika guhangayika, atinya revenge y'ibyo yakoreye bakumuredize. Ahora ahangayitse aba yumva ishayo sari wenda kumugirira nabi, kuko yagize nabi igihe cyose aba yikanga kuko ari wenda kumujyana. Rero umutima warakanzwe uvamo asigariraho. Urabyumva? Uramubona ubaragerageza kwirukansa uriya mwana we mu myaka 2 ngubu ni meja utazi. Baiza wezo nabonye ari wanyandikiye no mu inbox avuga ubusa njyango ku kiganiro twagiranye ahangaha ngo turavuga iyani ngo we Muhozi yagiye kumenyekana ari brigadier general. Muhozi yiziye igisirikare as LDU local defense. Dere n'uyu mugore uriya mba mure buriya namboze uhora ari ku TV atukana honore ijana 97 amaramo imyaka 2 amaze gushaka tw'immediate muri 1990 yahise ajya Sandhurst, avayo agaruka mu gihugu ajya kuyandi makosa. Yes, 1990. Yeah, no. Yamaze gushaka 1990 nubwo yamaranye n'umugore w'ibyumweru 2 yahise agenda ajya Sandhurst. Agarutse yagiye kuyandi makosa atandukanye USA, South Africa nani imbere mu gihugu naheje. Muhozi yabaye Major 2007 ayigizwe na Gaddafi. Yagurutse rank yari lieutenant. Yari lieutenant igihe Gaddafi yazaga mu Uganda muri 2007, amugurutsa rank imwe amugira Major.
After almost 11 years, kuko turabara n'igihe yinjiriye LDU, because also it's part of the force. Urabyumva? Hanyuma umuhozi impamvu atagaragaraga kuri kamera, ntabwo ari umwana wa kamera, ntabwo ari umwana wuje mu gisirikare kuza kwiyereka biriya byaberekana iyani kamera ariwe zifata ku gisawe. No, yari umusirikare yagombaga kubehavinga nk'abandi basirikare, cyo kuba ari first son, ibyo yabishyize hasi. Rero abaje kumumenya ejo bundi muri za 2017 yatangiye gukora interview ya mbere, aho yavugaga kuri Afande Fred ukuntu yamutabaye we na se. Ibyo nibyo bavuga. Urumva? Icyo amaze imyaka almost 20 years asavinga igisirikare. Hanyuma umuntu kubona kwandikira yabaye major amaze almost 13 years. Nabwo aguruka one rank. Rero abanyarwanda harimo ubujiji no kutamenya, ntabwo baba bizi. so ntukabangiriza umwanya. Niyo mpamvu nagusabye ngo bivugeho, ko ngiyo mbivugaho bari kugira ngo ni propaganda, ariko nari nzi ko ari ibintu bitandukanye cyane. Nashatse ngo mbivugeho kugira ngo ibyo bakopa cyangwa ibyo batekereza babone yuko ari ibintu bidahuye. Kagame nta kintu yari yakopa kuva yabera ngo agikore neza nibura. Narakubwiye ngo yananiwe buri yaferinze buri every type of education na self education yaramunani. Nugukopa yaba umuntu akopa yagize advantage zo kugira access y'ukubana n'abantu yakabaye akopaho ubuyobozi. Nta kuntu wabana na Afande Museveni ukabana na Afande Fred ukananirwa gukopa. Natwe twese twarinjira cyo twari tuzi, we were just rude boys ngaho. Ariko kubana n'abantu bazima uba muzima ukanisobanura bitewe n'ibyo bakora. Urabyumva? Buriya Afande Fred niwe muntu, buriya Museveni nde nakubwira ari n'abasirikare bake cyane batarafunga, kandi bafungira amakosa ruriyo makosa, ariko n'abasirikare babiri bavuye bakava mu atarafunga cyangwa ngo bashe mu disciplinary committee. Uwo ni Eri Tumwine, Fred Rwigema. Eri Tumwine yakoraga amakosa menshi n'ukuri isaha afite amakosa amukurikiranye yaranapfuye, ariko ari umuntu wari uzi kwigira neza kuri Museveni, yari masterinze Museveni akanamwizera. Ariko Eri Tumwine ndawe ngo Eri Tumwine yari umuntu wa masterinze Museveni ku rwego rwo hejuru. N'abasirikare babiri abandi haba bato haba bakuru nawe Museveni atarashira mu gihome cyangwa amufungire mu rugo. Kandi atari kubafunga jasi amakosa yakozwe nyayo. Urabyumva? Ariko babiri Afande Fred yagiye ari loyal team, Eri Tumwine yagiye ari loyal team. Eri Tumwine akoraga amakosa menshi ariko agasigara respecting Museveni, naho adakwiye kuba respecting aho respecting. Uwo naho babikoraga ari so ibyo rero umuntu wabaye nabo banakananirwa kwiga, uragira ngo aziga ari kumwe na Kabarebe, aziga ari kumwe na Mubaraka Muganga. Ziriya nama ziri hariya, ziriya nama ziri hariya azigera kuri Nduhungirehe, azijya kuri Nduhungirehe. umwuzukuru wa Ngurube, umwuzukuru wa Ngurube ureba uraho gusa uvuga Vodafone ibintu nawe byo bamutamitse n'ababimutamika bonyine ni abantu baba batazi ibyo bavuga. Rero nagiye kure naguceje ari urakoze cyane ku mwanya maye, ariko Kagame ari heartless, nta mutima afite mu ntoki. urakoze cyane kandi wakoze kuri iriya ku mpanuro duhaye yo kugira ngo duhuze urubyiruko. Ubwo Betmatch barabyumvise, Maître Rusagara barabyumvise, n'abandi bari ahangaha ba Ivan Kigenza barabyumvise, n'abashinzwe urubyiruko mu ihuriro baraza kubyumva, ko ndabona adahari ariko barabyumva, ariko turaza kubikoraho. Kandi wakoze cyane, ibyo uvuga n'ukuri, uwawe n'ukubwira inenge kuriho cyangwa issue mufite, hanyuma mukareba ukuntu muzi addressing unajya n'inama na off utanze uti niba bikeneye n'amafaranga tuzabafasha tuyashyireho. We really appreciate, thank you very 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 much. Uwawe n'ugufasha, kandi u Rwanda rubaye neza na Uganda yabibaye neza. U Rwanda iyo ruri nabi na Uganda murahangayika,
kuko abanyayuganda mwaratubaniye mwaratwishyuriye twagiye twatangiye za primaire mpaka muri universite kubera turi bamwe imbaraga za Uganda n'umwe bw'abaganda. turi bamwe niyo haba iki turi bamwe yeah we are one person dufite special kuko relationship. abantu usanga mu Rwanda ntibisanga Uganda, usanga Uganda ntibisanga mu Rwanda. Niyo kwenda kugiramo ubuntu amakosa Kagame wewe yabikoreraga mu nyungu ze, yumva gutandukanya Uganda n'u Rwanda, kuko we yumvaga kumva umunyarwanda atashobora guhunga ajya Uganda. Ibyo nibyo yarwanaga nabyo cyane, kumva ngo umunyarwanda nagera Uganda afatwe, umunyarwanda nagera ibyo yaragerageje biramunanira completely. Yes, biramunanira completely, ajya afatanya n'iyi ngegera akareke yihura. Ubona buriya ntabwo yureba yuri umuntu geno ugenda ubububa gukora nabi guhemuka ubu kareke yihura cyambona mu bagabo yabaye imbwa. Niyo uraba bamuzana hariya kuri kamera abagerageza kuza yirebera kuri Muhozi Junior we Muhozi hize Junior tukareke yihura, ariko kwagira ngo noneho Junior ari ukwegereza abantu bitewe no guhemukira igihugu ugahemukira region. Buriya niba ari abantu dukwiye gufata tugashyira kuri firing squad kareke yihura kabarebe firing squad twatubaye nka mini dufite ikintu pima cya nanjye dufite ikintu tuzabakiraho cya gitabo cy'imbwa bakajya no kugahanda k'ubuhemu agahanda k'ubuhemu. ejo bundi epima cyo yanabwiye ngo muzabashire irimbi yanga irimbi ni graveyard yabo. umuntu w'imbwa akajya muri graveyard y'imbwa. Icyo kintu nacyo ni cyiza byandikwe mu bitabo, bajye no mu nk'ukuntu intwari zandikwa mu bitabo zikanajyamo bakajya na graveyard yabo. N'imbwa zikwiye kugira imbwa ya mbere ni Kabarebe. Wowe muzamutwa uriya muhemu uhemukira abana bato, ikintu kiraho gusa kitakigira respect y'ikintu cyose gihumeka. Akaza hara ngo niwe ngo presidential advisor na akatayima kare yebare kisha niko wakoze cyane. Ubwo rero Muheto wakoze cyane kuba wahaye umwanya umukomure Dubanzuzi yuko nyine ari mu kazi. Wakoze cyane, ndabigushimira Muheto. Ngeneye nakubashye ko niwe wahagaze mbere na mbere, ariko urabimwemerera. Ubwo rero ijambo ni ryawe Muheto, hanyuma nuvaho warakurikiraho Emuriki na Ruganzu abe ari tayari. Epima sinzi iba ari akiri mu makarito, aho ariho n'umwanya araza gushyira akaboko hejuru. We tumuhe nzi yuko wabangura. Epima kiko hari nawe ariko ubanza atarashyira akaboko hejuru. Muheto nabanze. Muheto ijambo ni ryawe. ari kuri mikoro. Arahari ariko nashyira akaboko hejuru turamuha. Muheto ijambo ni ryawe. Ndikumvikana murukunyumva kuri yari kereka niba aratakumva ariko twe turakumva. Ngewe amusore yampaye nkanya gashotse ubwo nawe ari ngo nakumva abaye nkande abaye nka mwiza nawe ntago namwumvaga, kandi abandi mwese ndabumva neza. Sinzi ko byagenze. Navuge narangiza kugira aramanutse muzamuye. Okay, niyongera sabe rero nta kibazo. Ongera usabe Muheto muzamure. That's very kind. Umwami Ruganzu nagushuhuje ariko hagati aho. Nanjye ndakuramukije ugira amahoro n'abandi bose mugira amahoro. Mugira amahoro y'Imana. Twebwe hano twirwanya imvura nyinshi ariko nta mwizure ntituragenda. Twebwe dufite ya yindi yemeza ubwatsi. Igwa kuva mu gitondo twiyatangiye kuva nijoro n'ubu ngubu yirirwa mpaka n'ubu iracyagwa. Muheto karibu jambo ni ryawe Muheto. Uraje yampaye nka so. Muheto turakumva. Turakumva arakaguha inka so. Nanjye nuko ntazo ngira nzaguha ngira zo kwikarita. Nusha wemeza ikarita nzaguha ikarita. Turakagira inka. Urakagira inka cyane pe.
asante. Kandi hagati the queen namushuje, the last queen namubonye biba gihari, simwe nari ntamuherutse ariko namubonye ari cool cyane. Muhete ijambo ni ryawe, karibu. murakoze Imana bamugisha, ndasuhuza cyane, ariko sibwo uzi ngo muze Afrika ne yansabije umwanya, niyo naba mvuze ko namuharira nanamuharira pe. Nzi yuko ugira ikinyabupfura ndabizi cyane. Mbangeneye ko kumwumva kuruta uko njyewe navuga. Ubu rero niyo atari kubanza kubimbwira nari kubyemera rwose kandi nezerewe. Imana imumugisha kandi ajya kumeza kubana natwe. Buriya simfite ukuntu njya mutekereza ngo nshobore kubisobanura. Gusa Imana izamufashe imumugisha myinshi kuko ni utwubaka twese. Hari ijambo vuze ryo kuvuga ngo mutekereze ku rubyiruko muruhe umwanya kandi mubakangure mubakure mu gahinda no muri trauma no muri confusion no mu bindi bibazo byinshi bafite. Buriya hari ahantu urubyiruko ntabwo ari wanyu gusa, ni wacu bijya biba. Ngiye turwana pe n'abasaza bacu, murabizi ko batwangirije inzira. Uyu munsi ndidufite aho kunyura, amasona ajya twica tukabura uko tubigenza. Abatoya barumuna banjye bakavugira mu bikari, ntago bashoboye kuvugira habona bitewe n'amateka y'abasaza bari imbere yacu muri politiki. Rero mwebwe mugifite agahumekero mu gihari, muje mutekereza nk'uko uyu musaza tubwiye, muzamure barumuna banyu, abana banyu bwite mwibyariye, mubazamure imbere, mufatane nabo bamenye aho mugeze, kugira ngo umunsi muzamutagifite imbaraga bazabe bageze ku rwego rwanyu mu mitekerereze kandi bafite urwego rukomeye rw'imbaraga d'imanière physique, mu buryo bw'imbaraga. Rero iyi nama yabahaye mbese ni Mwuka Wera wabimubwiye, ndatekereza nawe atari we, kuko nicyo gikenewe muri iki gihe. Dukeneye abasore bakiri bato. Reka mbabwire, sinzi niba mujya mutekereza mwebwe igihe mwatangiriye struggle, mwari batoya, mwari muri abana bafite imyaka 10, none abana banyu bwite bafite imyaka 40, ariko uyu usanga mwarabatetesheje ku rwego badashobora kuzikura mu kibazo, kubera ko mwakomeje kubafata nkaho badakwiriye guhura n'ibibazo. Kandi ibibazo iyi si tuyirimo kugira ngo duhure n'ibibazo twayivukiyemo, kandi ibisi ni ibibazo abantu bakwiriye kubaho bazi neza ko bagomba guhangana nabyo, kandi bagatoza abana babo kubibamo no kubikemura, ahubwo mukabarinda gukomereka no kuba traumatize n'ibibazo bashobora guhura nabyo. Uko niko mbitekereza. Uyu musaza nje nsanzwe mwikundira, ariko noneho ubuho bibaye by'agahebuzo. Reka mbabwize ukuri, wenda ntabwo ari umugome nabivuganye, kwarugura ngo ngaragaze yuko njewe ahubwo umwana wanjye atete, ahubwo yahagama. Sinzi niba muri kumva akamaro ko guhagama. Buriya guhagama ni byiza ugereranyije no guteta, kubera ko agahagama iyi si irahaduhagika. Rero iyo ubujije umwana kureba isi uko imeze, ahura n'idayimoni rimeze nka Kagame, akanazananirwa kwigubotora kuri byo. Nibyo byago twahuye nabyo twebwe. Kera nagira n'umugisha wo kubona abana tukira abageni ngiye na madame, namubwiraga ngiyewe rero ahubwo ngo ngiye umwana wanjye ahagame, namwohereza no muri FDLR bakazabumba kuze, bakabanza bakamukosora akazagaruka kuze, ariko iby'imiteto ngiyewe ntabwo mbishaka. Ariko suko ntabwo ari uko mba nshaka ko umwana wanjye ahagama, ahubwo nugura ngo kwarugura ngo mwereke yuko gutetesha ari bibi kuruta kwica umuntu. Mwabasaza mwe rero, mwababyeyi mbacu mwe, njewe sinkigira wo kundetesha, papa ntahari. Imbere yacu abanyapolitike bakomeye ntabwo bandetesha kubera ko ntiduhuza. Mbabwiza ukuri, ntabwo duhuza. Kuko njewe iyo ngiye kubona umuntu wacu ugifata Kagame nkaho ari ikigirwamana cye, niyo twaba twaronse rimwe ako kanya duhita dutandukana, ukavuka ukwawe nankavuka ukwanjye, bikabirangiye tukazarwana ahubwo. Njewe rero aho ngaho niho hajya hantera ubwoba. Bene wacu reka mvuga bene wacu b'abanyemera,
aba bene wacu b'abanyemera bo muri Kongo. Uyu munsi murabizi yuko aribo barinze Kagame, bakamurinda barangiza akabatuma kwica bene wacu n'ubundi muri Kongo bakaza. Ibyo ngibyo biva kuri ya kamere yacu ya kera, kwa kuntu twari twidabangiye wa mugani wacu wanyu, twari tumeze nkaho dufite ubwenge nk'ubw'inkangira ndi bwanze kuva mu kububwa abantu, aho Kagame akomeza kudufata nkaho turi ibikoresho de robo, aho agomba kudukoresha tukamurindira umutekano n'abana. Uwo nguwo aya ni muri kuvuga, njyewe yarindwaga na data muto. Uyu munsi nawe ari muri ariya mabandi yacu yo muri M23. Ibintu byose byabaga byose yarabivugaga, ariko hari abandi bavandimwe banjye wenda ntari buvuge n'uyu munsi bakiri mu kanje pe, kuva 95 kugeza n'uyu munsi bakirimo, bakiri amasuzo officier, barindaga ayani. Uyu munsi barinda na se, barinda na nyina, n'ubu baracyabarinda. Ariko iyo habayeho cooperating nk'umuntu w'umuvandimwe wacu ngo bamwice, ntabwo bibagora. Umusaza wacu witwa Semadwinga Ntare bishe muri 2010 yishwe n'abavandimwe bacu bafatanyije, aba bo muri Kongo n'abo mu Rwanda. Bamwe harimo abavandimwe bonzi n'amazina tuvindimwe bamubaje. Ibyo bintu iyo ngiye kubireba, njye ntekereza yuko ari uko tutigeze dufata umwanya wo guhabwa umwanya ngo twicarane n'ababyeyi bacu badushepinge muri politiki. Ahubwo ubu ngubu tukaba twarabayeho twararozwe no kuba inyuma ya Kagame no muba mu birenge. Adufata rero nkaho tutari abantu kandi tugakora nk'ibisabantu koko. Uyu munsi reka nze mbabwize ukuri, ntabwo ibi umusaza ari kubabwira urugamba mwatangiye mufite imyaka muri 10 nzi neza yuko General Fred yabaye general akiri muri myaka 20 n'ingahe, ntabwo ari yakagize imyaka 30. Ariko twebwe abagabo bafite za doktora bafite imyaka hejuru ya 80, 70, 60, iyo bari kuvuga n'ibikorwa bakora ujye usanga badahuye n'ibyo bintu pe. Ukibaza iyo myaka nayo mashuri bize yabamariye iki mu buzima? Yabamariye iki mu buzima? Mbese tuya twiga kugira ngo bimare iki? Kwa bize make ahubwo ari bafite akamaro. Njewe ko ari bonje mbona bihanganye kugira akamaro. Kwa mashuri twize washobora kayareka ntacyo tumariye pe. Kuko kera basogokuruza bacu n'abasokuru batari bazi kwandika no gusoma amazina yabo, batubereye abagabo, batwubakira igihugu tukibamo, baratumwanira. N'uyu munsi turacyagendera mu miraho mu mazina yabo. Njewe kugeza uyu munsi ngenda ku izina rya sekuru wa papa. Ntago ari papa, nta nubwo ari sogokuru. Izina rya sekuru wa papa niryo n'uyu munsi mpagazeho muri Kongo buno nkavuga rigakunda. Kandi nawe yagendeye ku izina rya sekuru. Ayo n'amateka mbabwiza ukuri. Kandi icyo gihe baraganiraga n'ababyeyi babo. Hari umugani baciye ngo utaganiye na se ntamenya iryo sekuru yasize avuze. None ubu ngubu tuganira n'abandi, tuganire nabo baje bamubwira ngo toute la vérité n'est pas bonne à dire, ngo surtout en politique. Mu kinyemera biravuga ngo ntabwo ukuri kose dukuriye kukuvuga cyane muri politiki. Abo n'abanyapolitike babaye ba ministre, babaye ba député national hano muri Kongo baje bambwira gutyo. Muhizi cece kafunga kinywa wivuga ibyo uvuga ntacyo nibyo kutwicira ubwoko. Yemwe bantu mbicira ubwoko, ahubwo njya niyambura nkabambura namwe umwambaro w'amaraso inkotanyi twambitse kuva muri 1996 kugeza none. Aho bandika mu mapaka kwambura uwo mwambaro ubwoko bwacu. None ubu ngubu ninjewe mugome
umwanzi w'ubwoko kuruta mwebwe mufata ubwoko bwose mukabujyana muri Ventura no muri twirwaneho. Ubu ari nge namwe mu by'ukuri ubundi umwanzi w'ubwoko ninde? Ari nge ubuze ubwoko ko bwitwirirwa ibyaha by'abandi, namwe mukomeza kubaseseka mu mwanda no mu maraso y'abandi yo mu nyungu z'abandi. Rero Imana iguhumugisha mzee kuba uri kubwira abasaza n'ubundi bacu kwibuka ko hari barumuna babo n'abana babo bakwiriye kuzamuka bagafata ibitekerezo by'igihugu bakagisha mu biganza byabo, bagakoresha ubwenge n'imbaraga zabo ziri fizike zigihari, bakabatinyura. Turabizi neza yuko uru rugamba ntabwo rugoroshe. Urugamba rwa politike haba harimo gupfa no gukira, ariko n'ubundi ndabamenyesha yuko nta muntu ujya upfa rutageze. Pepepe bitari nk'ibyo tuba twarapfuye kera tuba twaribagiranye, ariko turacyariho kubera Muheto karame. kanguce mu gakeya wenda iminota nk'ibiri. Urumva buriya niyo abana batabasha muri politiki, ariko abana kumenyana buriya nta kintu cyiza nk'umwana wa ari kumenyana n'uwawe, umwana wa Epimaje bagahura bagasangira bakaganira ukumva bafite umutekano, kubyudinga umutekano w'abana, kumva bafite umutekano, kumva mbese bari herese mentale physicale, bafite iyo security kuvuga ngo hari abantu bareba nibura. Bwa bwoba bafite bubatinyisha umwana gutinya mugenzi we, umwana gutinya uwakabaye ari se wabo ari we ari, akumva ko batahura cyangwa kumva niba muhuye ntabwo wenda ngo uze kubwira umwana wa Muheto ko mwaye muri kumwe. Icyo kintu ni ikintu kibi cyane mu bana b'abasore n'inkumi basoreka ubureba ngo mbese ni ugutandukanya imiryango bitazagira iherezo. Rero icyo nicyo ndagutama. Ikindi ndenda ngo mbasezere ari mwakoze, ngiye Rugaza ataravuga, ariko ni muguruka ndaza kurikirana ikiganiro cyanyu. Then Muheto I think noneho uri hape hari ibyakozwe, ubundi wajyaga wirirwa utwacyuzinga turi inyuma ya M23. Ndibuka ngambwira Rusagara ngo wazatoganize ingire space nyereke kuntu UPDF iri muri M23. Ugerageza kubinyemeza, ariko zo numvishe ntabwo nari muri space, ariko numvishe space yawe wari urimo, numva you were very happy n'ibyo wabonye, kandi ibindi biracyaza. Nejo bundi hari meeting yindi yicaye muri Arua yuko abasirikare bacu b'abapolisi n'abapolisi biwanyu bose kugira ngo barebe kuntu barwanya ibyaha crossinga borders iki. Iminsi 10 y'uko kwezi iriya nama ya mbere yararangiye. So nyango ndizanga ngo Muheto uri very happy. Nanezere burya cyagiye burya rero burya abwirwa benshi akumva bene yo ninje nyirayo, kandi nayumvise kare. Alright. Numva y'ukuri imfura udahisha ikikubabaje urakivuga, wakwishima wabona wahindutse ukagira nibwo bugabo ubwo ngubwo naho abacira bagasigiza abasenzi. You can't thank you enough, my dear brother. Thank you so much, Ari. Imana ibarinde. Ndaza kuri ikiganiro cyanyu. My time is out. Thank you. Wakoze cyane. Be safe. Kandi wakoze kwigisha kuba safe. Ibyo navuze nanjye tugitangira, ariko abantu bagomba kuba safe muri iyi minsi, cyane muri iyi minsi mikuru nabiri Kagame yigamba. Muheto yikomezamo ijambo ryawe sore ku interrupting. Yego murakoze cyane. Uyu musaza ntabwo mfite ibyo kumushimira, ni byinshi n'uruhuri, ntabwo byashoboka mbega kumushima, ntabwo mfite ubushobozi bwo kumushima ku buryo nifuza. Rero reka nkomeze mbabwira yuko ibyo mwakoze kera birarenze, ariko urugamba turimo rurakomeje, kuko aho twashaka kujya ntabwo ariho twageze. Twahuye n'ibyago biruta, ngewe njyabona ibyago twahuye nabyo nkurikije ibyo sogokuru yambwiraga kera, nkabona ibyo ndi kubona buno ibyago yambwiraga ntabwo bingana n'ibyo dufite ubu pe, kuko ibya kera byo habagaho ibibazo bikaba mu gihe gitoya bikarangira, ariko ibi ngibi tubimazemo imyaka irenze 30.
tutazi ngo bizarangira byari kubera ko abantu ibifobagane byabaye ibifobagane. Ndagira ngo mbwira abantu gutinyuka. Kagame ni umuntu wo gutinyuka, kuko nkuko nababwiye Imana ishimwe ko uyu musaza avuze ko nubundi yarangiye kera. Nukuri yararangiye pe. Mbega ikintu kibura nugufata umwanya wo kumubwira ngo ntukwiriye kuba ku butegetsi, ntukwiriye kuba umuyobozi w'iki gihugu, vaho n'ubuyobozi bwawe bwose mugende mu nzira zose. Gusa inzira ishoboka yonyine ishoboka ngewe njya mbona nta yindi kiretse intambara. Ubwo rero abasore bakiri batoya ntihazagira umuntu uzatubesha ko intambara idashoboka hara mu Rwanda, kubera ko niyo nzira pepepe nimwe ninka gucisha amazi mu itiyo. Kandi ntigoranye, ntabwo igoranye pe, kuko we Alente yaraboze kera, ntabwo agihari, ntabwo agifite ireme. Iyo ugiye kureba niba abajenerali batemerewe kwicarana, abana babo bakaba batemerewe kwicarana bitewe n'ubwo babase bagira, ubwo kiriya gihugu mujya muna ataragihunyira, igihunyira igihugu pe. Naho ubundi nta kintu tuya dutinya ikintu kidahari. Kagame n'existe plus, ntawo kibaho kiretse igishushushungwa cye gihari. Ni kwa kundi igishishwa cy'inzoka yiyunuje abantu batayimenyereye, iyo bagikubise amaso biruka. Uwo niwe Kagame w'uyu munsi. Ni ikiporoporo cyapfuye, ariko kubera ko ari isura yahahamuye abantu turamubona tukiruka, ariko ntabwo agihari, ntawo hari. Reka mbwira abantu yuko umuntu cyokora uyu musaza dukoreye analize ikomeye kuri Victoire Ingabire. Ariko rero n'amazina ya Victoire Ingabire ni nameza pe, aragaragaza neza icyerekezo cy'ubuzima bwe. Ise yamwise yabitekereje ngira ntiyarazi ko iki gihe kizagera. Ingabire Victoire Umuhoza, ntago ayo mazina ntabwo sinzi niba turi kuyabona kimwe. Uyu niwe nzira yo guhoza abanyarwanda wenyine, abandi bose bakamujyana nawe, kuko ni wahangaye kujya mu jisho hafi neza mu mbere aho Kagame asohoka mu nzu akamubona. Victoire murabizi icyo bisobanuye, ni intsinzi. Aha rero yamutsinze akimugera imbere, akitwa iryo zina kwanza. Rero Imana yaramubahaye, ni Ingabire, mumufate neza, mumumenye wari we ko ari we tugomba kwamamaza muri iki gihe. Kagame ntiyanamwica, ntiyanapima, niyo yamwica akamukura mu mubiri yaba kiri mu mitima abantu. Ibikorwa yakoze birahagije, ariko ndahamya neza Kagame ntabwo yabura ubwenge bwo kumukoraho. Afite dukeya two kumutinyisha uyu mukobwa, uyu mubyeyi wacu. We yise uko ashaka akamwita akagore, ariko twebwe tuzi ko ari umubyeyi, umuhoza w'abanyarwanda bose n'akarere. Kuko namara kurangiza iyi game, we iyo ashoboye kuyireba akayisoma, twese tuzaba turuhutse. Dukeneye kuruhukira rero kuri tekinike yaduhaye, tukamutinyuka ntazagira umuntu uzajya dukanga, kandi bwangu mu gihe kitari kirekire. Ndagira ngo mbwira abantu hano, iyo watinyu Kagame adushizeho trauma ibabaje cyane, ku buryo hari abantu cyo tuganira duhuza ku murongo umwe, ariko wagera kuri case cyo ku kibazo cyo gutera intambara mu Rwanda bakakubwira ahangaho Kagame aracyakomeye ntitwapima. Nkababwira rero, kubera ko mwatsinzwe, mwatinye, ubwo mwatsinzwe nyine, ariko ngewe mu bantu bamutinye ni ukuri atari ukwihara. Ntabwo Kagame njya mutinya na gake nta na gake pe. Niba hari umuntu ukwiye gusuzugurika abantu bakamamaza agasuzugura kwiriye, twese tukamubona nk'imbwa itagira nyirayo, ni Kagame. Imwe bajya bakubita imijugujugu ahantu hose, uwo ni Kagame mukwiriye gufata gutyo. Ntimukajye mumubona nk'umuntu w'igihangange pe. Bijya bimbabaza iyo ndi kubona hari abantu bamutinya bakamubona nk'igihangange. Ni igihangange wa mugani ko ari mwebwe mwana banye nawe kuva kera. Ni ukuri pe. Ni uruhe rugamba Kagame yarwanye ku buryo yabatera ubwoba. Yarwanye yoboye iyihe paratuni byibuze irangije kurwana ahangaha pe. Mutubwire ba Ruganzu mwabanye nawe mwishamba,
abasaza bameze nk'aba ari mwabanye nawe kera muri zira ntambara z'Ubuganda mutubwire urugamba Kagame yayoboye rumwe n'urwa section basi Afrika wabanye nawe ku rugamba rwa Uganda ntakubwiye ko yacanaga umuriro mareze mayagi ngo yacanaga umuriro wa Museveni no kuzana utugamba Ese niba ari gucana twese twacana n'abari nibyo nutarigeza ko igisirikare yakubwiye ko mbere yari shigani kandi bwo ngo yarafite n'imbunda ikaze ngo yarafite imbunda ikaze y'abagore shigani zari zivuye kwa Gaddafi ariko nakumiro pe none araduhahamuye pe myaka 30 arikuye abantu barabuze umwuka batagihumeka yaratuwetuye ntabwo useye ko gadahumeka bashyira mu murima ariko ibinyoni bitinya gusa n'abantu baratinya biteye ubwoba rero kuba akadahumeka kadutera ubwoba tukaba nk'inyoni ntabwo bikwiriye turi abantu tuguriye kuba abantu tukamukura mu nzira kahigenda tukamukubura bitari nk'ibyo abanyabwoba bameze nk'izo nyoni nibo benshi kandi reka mabwize ukuri kushobora kubatinyura bakareka kuba inyoni bakaba abantu mu gukora ibikorwa bifatika ikintu yadukoreye ikintu kibi kijya kimbabaza n'amacakubiri kandi ayo macakubiri niyo muze n'ubundi yavuze agoranye kugira ngo abantu batinyukane dufite ikibazo twakunda abagenero biwabo n'abaministeri batajya bahurira mu bukwe nangwa mu mahoteli nangwa ahandi hantu umwe yabona undi akabona nkaho ari imbwa ibonye ingwe bagahungana nta kibaye nta wanze undi nta wavuganye undi ntacyo bapfuye nta n'ikintu na kimwe gusa kubera ko bazi ko kwicarana bibujijwe barangiza bakabyanga gusa akanga guhura nawe kubera ko azi neza ko byabujijwe none se mwabantu mwe Petro tuvugisha ukuri abantu b'abagabo b'abagenero badahura n'abaministeri nabo ntibahure abana babo bazahurira he mujya mubona abana bazahurira hagana niba utansura singusure sinkuvugishe singuhamagara tukajya duhurira mu nama iyobowe na daimoni tubona twese tugatengurwa mubona iherezo ry'ibyo bintu ari ahagana aba bantu bakwiriye gutabarwa mw'abantu umwe bakabona aho bahumekera abo bantu nisa amakuru minsi ishize mukanseka mukavuga muhizi yarengereye nukuri bakwiriye gutabarwa kandi batabawe bazajya bavuga ngo mana himbazwa saho dukuye bazajya babafata nkaho muri abacunguzi kubera ko bari mu kibazo gikomeye niyo mugambi turiho muhizi iyi ni pati y'aka kazi ariko hari n'ibindi bikorwa mutavugira ahangaha ku karubanda bigomba gukorwa iriya puresha ubona ntugire ngo niyo ubusa ariyo bikorwa ariko icyiza araza akabivuga wereka ajya byivugira twebwe ntabwo tuba dukwiriye kubivuga diplomasi ntabwo ivugwa nibyo ntuza kubwiye nta niyo bashoboye bariya diplomasi ntacyo ntibayize ntabwo bari bahari aho ngandi ho ntabwo bari bahari pe ntushaka kumbwira ukuntu umuntu w'umugabo abayimukoreye yarabirukanye yabahinduye ibigarasha yabavuze ko ari umwanda abandi yarabakurikiye arabica abo nabayimukoreye derafu igomba gupfa buhoro buhoro ariko bari bakoze ibintu bikomeye so bigomba gushira buhoro buhoro nibyo birimo kugenda babasigaye bandi nduhungirehe nabo kuza gusa ku cyatsi anyway ubwo muheto wareka epimati ubanza ageze ahantu yavuga wemeye wasoza then epimati agafata ijambo vuba kugira ngo agumizemo ego nandi gusoza ndi kubabwira ko abana batoya mugomba kubegera uyu munsi tukatubabona mu ruhando nabo rw'urugamba bakamenyera ikindi cya kabiri tukamenya yuko ibintu bigomba gukorwa mu gihe cya vuba rega kuko ngo bajya bavuga ngo urushize kera ngo uhinyuza intwari kandi ibitinze birabora buriya oye n'intwari nazo ziriya zinasaza umuntu ntabwo ari agasozi ni ukuvuga ngo ngewe ndi gusoza abana bacu abarumuna bacu dukeneye kubona mu ruhando rw'urugamba turiho murakoze ndacyari hano ubwo turoza kongera kuvuga urakoze cyane by'umwihariko ndashaka ngushimire cyane muheto
kuko wowe utanga ibitekerezo kandi ntabwo ugira uburyarya, wowe uvuga uko ubitekereza uko ubyumva, kandi wamara kubona byagira ukabona ibindi ukabyemera ukabigaragaza. Njye ndabigushimire. Nakwifuje yuko abanyarwanda bose twakabaye dutyo, tukava mu bintu byo gushugakotinga ni nk'uko ubona nyine umuntu nibyo biviramo umuntu umwe kwihindura agadahumeka, abantu bagatinya. Urakoze cyane rero. So Epimaki, ijambo ni iryawe. Muri kinyihanganira please, Epimaki ari ku muhanda, na Epimaki narangiza niwe uri bugire. Urakoze cyane ari VC1 wacu, bakoze cyane abanyarwanda bavandimwe baje kutujoyininga kugira ngo tugire icyo tuvuga kuri aya magambo y'urucantege ku banyarwanda bose ya Paul Kagame. Sinavuga ngo ni imbwirwaruhame, ngo ni disikuru. Njyewe nabonyemo umuntu ntabwo ari ugutukana. Iyo umuntu yacanganyukiwe asa n'uwahungeswe aba ari igihungetwe. Nabonye ari umuntu w'igihungetwe uri imbere y'abandi arimo kuvuga ibintu atazi, ibintu n'umusinzi wo mu cyaro wanyweye inzoga mu kibina atavuga, kubera ko bitari bifite byose. Yavuze ibintu birenga hafi 40 bidafite aho bihuriye, byose nta wabivuga ngo abirondore. Ariko yaje akigeramo akitangira ijambo yigisha ikibonezamvugo, ntibavuga bavuga, azana inyito. Ibintu nk'ibyo ngibyo umuperezida abiza amate, akubita kuri nationalite, akubita ku burere mboneragihugu, akubita ku kwinegura, ati turabicanyi, ati twakoze amabi, twakoze amahano, ategereza amashyara yabura. Noneho nawe yishyizemo puri nifwa, avuga ibintu byinshi arivuguruza, avuga uburyo Puri nifwa bivuze iki? At last puri nifwa bivuze iki? At last uravuze ngo nawe yishyiramo puri nifwa bivuze puri nifwa kuva yabaho n'ubwa mbere yishyize mu bavuga at last. Okay, very yes. good. The same time, at the same time, at the same time. At last. Oya, puri nifwa nibwo bwa mbere abikoze. noneho yes, at last. noneho Mu Cyongereza bavuga ngo at last uremeye. Avuga kwihagararaho, avuga ibyo kuremwa. Ahangaha ibyo kuremwa agaragaza ko cya gitabo ujye udushishikariza gusoma bwana ari ntuza Animals Farm, we iyo yigereranya n'abazungu ahita avuga ko abantu bose baremwe n'Imana, ko urebye n'abo bazungu bameze. Hari igihe yigeze avuga ati urebye isi usanga ari akantu gatoya, uri mu isanzure, kugira ngo yerekane ko n'abazungu nabo ntacyo bashingiyeho, nawe ari abantu. Ati uwaturemye n'umwe, ariko uwaremye abo bazungu nyine niwe waremye na Kagame, ariko ntabwo ari we waremye abanyarwanda, kubera ko abanyarwanda twebwe turi amatungo ye. Oya, ntabwo nawe waremye Victoire Ingabire hamwe natwe tutabona ibintu kimwe nawe. Ntabwo ari we waremye ako kagore. Reka ako kagore gaturuka mu bicanyi, reka ntibishoboka. Donc mu mutwe we niko bimeze, biteye ubwoba cyane. Ariko sinzi niba bamurebaga, abumvisha ya disikuru bamureba, wayidushireho kuri audio. Aborozi ntuza Afrikano yagiye, inka yaramburuye ni kuri iyi bireba. Yes, yarebaga nk'inka yaramburuye, ubona nk'umuntu ameze nk'umuntu wishwe n'isari. Umuntu wishwe n'isari ari mu kuvuga, avuga arenduka kuriya, akavuga nta jambo rihama ku rindi, nta suite logique y'ibitekerezo birimo. Arongera dushishikariza kurakara, arongera dushishikariza ajya mu mateka adashinga, ariko ahita yerekana ko jenoside ari cyo kiraro kimwambutsa kujya kwibaho, yakwiba hose. Jenoside ari rwo rwego rumwinjiza mu kigega cyo kugira ngo arye n'umuryango we. Iyo rero, iyo jenoside abona kuyigurisha gituwero mashize imyaka 30 bitagikunze cyane,
akaba ariyo mpamvu ari mu gushakisha hariya aho yari ahagaze imbere y'abantu yari ari mu gushakisha igisobanuro cy'impamvu yo kuguma ku butegetsi nuko n'abana be babukomeza yakibuze niyo mpamvu ibitekerezo bye bitashoboye kuba coordinated ngo kimwe kijye ku kindi aribyo navugaga yahereye ku kibonezamvugo akaza akageza ku burere mboneragihugu akageza no ku maganya aho yavugaga opozisiyo aho yagaragazaga ko opozisiyo imumereye nabi n'abo yita bampatse ibihugu kandi abangaba aribo bamugize aribo bamugize uwo ari we bya bindi kera nigeze kwandika nti ntambwe ikomera hakomera sebuja Kagame koko iyo arebye yumva ari igitangaza cy'umugabo yumva afite ibituza 6 packs zo kuba yagaragura abanyarwanda uko ashoboye yatagira abazungu bamushoroye bakamugira impigi yo kujya kurya abanyarwanda yo kurya abanyafurika yo kubakorera ibyo bashaka yo kuba igitiyo cyo kuyoza imyanda koko abagihari none batangiye kumubwira bati rero dore utangiye kutunukira wabaye akanyamusi agasiga agasamunyiga mu karere none nawe atangiye kubatuka atangiye kumva ko nta kigenda tereka twihagarareho twese aratuvangiramo muri rusange na biriya bifobagana biri imbere nabyo byose arabivangiramo ati baramvuga nawe noneho yamenye ko bamuvuga ati baramvuga ati nako mwese barabavuga abo bose ntabo twavuze kaga ntabo twigeze tuvuga twavuze ko ari ibifobagane gusa washyize ku bwoba ariko ni wowe mwicanyi wowe n'umugore wawe ni nawe nabahaye iryo zina ry'ubufobagane cyane niyo mpamvu bafobagana bagakoma amashyi mu bintu bidakwiriye gukomera amashyi ndashimira cyane ukuntu wavuze uti biragaragara uko opozisiyo ihagaze mu maso ye biragaragara nuko puresha aho imugeze nubwo ashaka kugira ati abagize ubwoba Rusagara nawe mwese mwabigezeho muvuga ukuntu yarekuye Rusesabagina kandi yari yavuze ko niyo Amerika yazana ibitega by'indege atazigera ava amageragere yahavuye yemye agenda bamuririmba n'ubu aza mu Burayi bakamurinda kurusha uko barinda Paul Kagame rwose abyumve neza cyane erega baca umugani mu kinyarwanda ngo agapfu kihagazeho kirinda ngo agahuru gakomeye kirinda umurambo kirinda umupfu donc kera bahambaga mu ntuza bafataga abazungu batari bahagera ngo bigishe abanyarwanda gutaba imirambo bafataga umuntu wapfuye bakamuzingira mu kirago cyangwa bakamuzingira mu bindi bakajya kunaga mu gihuru ngo agahuru gakomeye kiyima umupfu rero niko baca umugani mu kinyarwanda akabaga kariho imifatangwa n'ibiki byose ntago binjiragamo ibyo rero amenye ko ntuza Rusesabagina yabaye kagapfunyika kakabutindi wabo bajugunye munsi y'urugo kakanga kakazamuka aha rero ndagira ngo ngire no kuri Ingabire Afrika bivuze neza ati uriya mwana w'umukobwa yamanutse aho abajenero bari bakeya aho abakoroneri bari bamaje kugira gutya bayabangiye ingata baragenda ariko yaravuze ati aho mwananiwe niho ngiye ubutwari ntago bigombera kugira ngo abantu bose babibone igikorwa cy'ubutwari kigitangira Ingabire uko yagiye ntago ariko kimeze gutya yarize yarakuze byaba mu bwenge byaba mu mubiri byaba ki uko yagiye ubutwari yajyanye bwariyongeye bwikubye inshuro 5 kumukangisha kumwica kumukangisha kumufunga yewe ntacyo ari mu gukora kuba yaragiye abandi bari mu gukuka kandi Kagame ari mu kwica ariko we akavuga ko agiyeyo aha ni handi ari ikivugo cy'umunyarwanda ntibuko ari we agomba kuba yari umutware warindwanye cyane ndumva agomba kuba yari na Seruteganya niwe wari ufite ikivuga ati
ndirukaga n'abakuka ndiruka bubisunga ndirusangwa mu mihigo. Ingabire rero icyo kivugo yakigira icye nirukaga n'abakuka. Gukuka ni ukuvuga abandi babaga bikura bavuye mu mirwano birukanka bayabangira ingata, wahubwo akaba ari bwo ashoka mu mirwano. Niko Ingabire yabigenje. Niruka bubikanga, ni wa wundi ufite imbaraga z'ibitekerezo. Kagame niwe yikanga, niwe yita akagore iyo yahuye n'abanyamakuru, niwe aza akavuga muri Unity Club ry'abarezi abarya imitsi y'abanyarwanda bahura kugira ngo bidagadure badamange bitetere. Nimo ajya kumuvugira avuga uburyo azakaza akamushyira muri prison cyangwa akamwica. Ibyo nibyo yivugira. Azamwice, azamufunge, azamwice azi ibyakoze ibyo ari byo. Kubera ko ntago uko Ingabire yaje agahita amufunga, ntago akiri Ingabire wa wundi. Ubu ni Ingabire international, aho abasenateri baza bakareba bakajya kumugisha inama. Ubu ni Ingabire uvuga kuri Hard Talk, ni Ingabire uvuga kuri YouTube, abantu bose bakamwumva, akavuga ibitekerezo byo guhuza abanyarwanda. Ntabwo yari yigera avuga ijambo ryo gutanya abanyarwanda. Buri gihe avuga ibisubizo yabonera ibibazo biri mu gihugu byatewe na Kagame. Rusagara yavuze ati namwemere komino posante, n'utavuga rumwe n'ubutegetsi bwe kandi watanga ibisubizo mu gihe Kagame akomeza ahubwo akadevelopa akazana ibibazo ingorane. Nta kindi kimubesheje uretse amacakubiri, nta kindi kibeshejeho ingoma ye uretse ibyo gukomeza kudukangisha. Ntari mwamarana ntagira gute, namenye ko twamumenye inshuro zose. Igihe cyose tumaze tuvuga amabi ye, abanyarwanda bamaje kubimenya. Ibyo ateganya rero kugira ngo nihute, ibyo ateganya kuba yakwica Ingabire, ntago azaba yishe. Ingabire ntago ari umubiri, Ingabire n'ibitekerezo bye. Ingabire ni ubutwari yagize. Ubwo ngubwo ndi mu kuvuga muri icyo kivugo, karirukaga n'abakuga kabubisunga mu mihigo, basanga mu mihigo. N'ibyo bitekerezo abenshi batari bamuzi baramumenye. Ibyo bitekerezo kugira ngo azabyice ntago azabishobora. Kwica umubiri wa Ingabire yawica, ariko Ingabire warabizi yarabyiyemeje. Ntago azaba apfuye, ahubwo azaba abayeho ajame. Ntacyo azaba akoze, azaba yikojeje ubusa. Hari agakoko ntabwo nibuka uko kitwa, iyo ugasyonyoye buri kantu kose akamorekire kavuyeho gahinduka ako gakoko bikaba byinshi. Namwica ba Ingabire bazaba benshi, kandi ntazagire ngo namwica ngo bizagenda nk'uko byagenze muri 1994 aho yishe Habyarimana. Imbwa z'interahamwe zikirara mu bantu zikabica zikabarangiza. Abo yari yacengeye yashoboye kubisansibiriza. Oya, ntago ariko bizagenda. Ubu ngubu abarekereje abahari ni Abahutu n'Abatutsi. Bari abana b'abakobwa, bari abana b'abahungu, b'Abatutsi, b'abacikacumu, barimo kwararika buri gitondo, buri mugoroba, buri ki. Bose barategereje kaga k'Abanyarwanda. Nibyo bintu nubikora, icyo utegereje gukora kuri Ingabire, uzamenye ko abana bawe bazagikorwa n'Abahutu n'Abatutsi bose icyarimwe, kubera ko barategereje. Uzapfa ntago uzatura nk'umusozi. Ibyo urimo gutekereza ko u Rwanda uzaruraga abana bawe urababeshya. Icyiza wabaraga nuko wafata Ingabire ukavuga uti dore uyu nguyu aravuga ibyo ntavuga, ni mumwumve nawe mumwumve, habe transition iri mu mahoro. Yewe nubwo wabuha undi muntu wo muri FPR, nubwo wenda tutamwemera kubera ko byaterwa n'imigambi ye, ariko kuvuga ngo uzica Ingabire ngo uzabukemuye ikibazo cyo kugira ngo uzashobore gusigira abana bawe ubutegetsi. Abana bawe ntago bazategeka bwana Paul Kagame, ntago bizashoboka.
abana bacu turimo kubigisha ko warishije jenoside, turimo kubigisha ko uri uri ikigwari kibi cyane, ko utari umunyafurika nyawe w'icyitegererezo, ahubwo uri igikoresho. Turimo kubigisha ko abana bawe nta mpamvu n'imwe bazajya kuyobora nk'uko wayoboze, ngo batuyoboze igishyuti, batuyoboze inkota nk'uko wayituyoboje. Ntabwo bizakunda. Niba ushaka kubaraga nabi, ukomeze wice gutyo abana b'abacikacumu, ukomeze wice imiryango y'abatutsi wikeka bavuye mwaturukanye hanze, ukomeze wice abana b'abahutu uko ubishaka, nk'uko ushaka kwica uwo Ingabire. Ariko ibyo ari byo byose uzasiga ibara mu muryango. Ubu ngubu nkugiriye inama, wakoresha uko ushoboye ku buryo hari icyo ukora cyo kwapeza imitima y'abanyarwanda, cyo kugira ngo bavuge bati ese noneho wa musazi yagarutse, yashyize agatima impembero. Naho ibyo wakora byose ntacyo. Naho ubundi icyo nakwibwirira Ingabire yarangije gutsinda. Ingabire yarangije gutsinda, kubona avugisha umugabo witwa perezida w'igihugu, wari uzi ko abazungu bamwubaha, wari uzi ko arimo kugenda agurisha ngo njyewe mvugana n'abazungu muzaze mbavugire, abwira abandi ba perezida, aho adashobora kugenda ngo agere mu nama y'abanyarwanda ngo ahave atavuze Ingabire. Ingabire gutsinda kundi washakaga n'uguki. Kandi humura, kuba wakwemera kuba gupfa mu mubiri, ibyo rwose warabyemeye cyane, wabyemeye ukimanuka. Ibyo yakora byose rero ni ukuzuza amasezerano Imana yaguhaye. U Rwanda ibizakurikiraho uzabibonaho, uzaba uri mu ijuru niba kwisha. Ariko nanjye wa mugani mere nka Rusagara, ntabwo mbona aho izo mbaraga ari buzivane. Yananiwe kukwica uri muri biruhanya, wa mugani wa Adeline, yananiwe kukwica uri hehe. Ubu nibwo agiye kukwica aho hard talk guhamagarika kuvugisha. Ubu nibwo agiye kukwica abasenateri bo muri Amerika baza bakakureba. Humura, ntacyo uzaba. Kandi niyo yagira icyagutwara, uzaba uri intwaro ya jame. We azapfa nk'imbwa, azapfa nk'umugambanyi, azapfa nk'umujura, kandi n'urubyaro rwe ruzabizira. Ndumva aricyo navuga. Murakoze. urakoze cyane Comrade Pimake, wakoze cyane no kwihangana. Ubwo rero harakurikiraho Emuriki, narangiza harakurikira Comrade Ruganzu, hanyuma n'uyu Ndayavar abari ready. Emuriki, wakoze kwihangana, ijambo nawe ni ryawe, kandi hari hashize igihe. Karibu, wakoze kuza. Emuriki, uri kuri mute, iba uvuga umwenye ko ukiri kuri mute. Emuriki baguhaye ijambo, ari kuri mute. Emuriki, Aimable, byananiranye. ubwo bayingana barimo baraguha ijambo. Emuriki, intore zigomba kuba zamubujije kuvuga. intore zihe? ari kuri mute ariko ntabwo yivana, cyangwa se niyumva wibereye mu bindi. Izi muri inyuma zirimo kuvuga ngo nawe ntabwo. Hano ko twisanzura, hari dutegeka. Na Kagame aje twari mu ijambo. Ariko we baramutegeka. Okay, then that's ubwo rero iba atabishoboye, ubwo ntabishoboye, ubwo twamuguruka. Ubwo Ruganzu rero naguha ijambo, then ndayavara akafata, cyangwa se ndayiva buriya se n'ururiye ikinyarwanda. Ntiwabimenye ibintu byo kuri iyi si. Reka ngushimire jewe ko umpaye uyu mwanya. Ndashimire Pimake mbwira agiye mu ngo za risiti zose bari bazishyira, kuko aransekeje cyane. Ariko ntabiba binasekeje nuko bavuga
uko ibintu biba bihagaze. Ndabashimiye mwese rero abambanjije, ndagushimiye ari kubwira ijambo mpaye, ndamushimiye introduction nziza Rusagara yakoze. Africano nawe ndamushimira nubwo yagiye yasezeye, ubwo niba azakurikirana ikiganiro azabyumve ko tumukunda. Na Muheto kandi nshimira iki kiganiro cyiza mwateguye mukatugezaho na Fande kwiyemera, wiyemera atazi n'ibyo yiyemeramo, uvuga atazi n'igihe avugiramo. Muheto ni umwita past. Ndamurakimukije nayo Ingabire nakomere. Kera ngo u Rwanda rwigeze kugira iwa Ndabaga, ariko aho rugeze ngira ngo noneho ntabwo ari Rwanda Ndabaga gusa, ahubwo rwaraharenze rugera iwa Ingabire. Nawe ndamuramukije kandi mukomeza mubwira ko atari wenyine. Abakunda ukuri bose bari kumwe nawe. Rero reka wenda ngaruke kuri insanganyamatsiko y'uyu munsi, yari amagambo avugwa, ariko ngira ngo sinzi niba abantu bavuga perezida niba ari igiki. Na Kagame we witwa perezida nawe ubwe ntabwo azi nawe perezida ari igiki, cyangwa se perezida agomba kwitwara gute. Hari umuntu ngo w'umufaransa sinzi ngo ikintu yamwise cyo mu mujyi, burya igifaransa ne pamaci kizi pima wa udi w'umufaransa yamwise igiki cyo mu mujyi, yamwise envoyu. Urebye rero kiriya kintu hari igihe koko urebe ukavuga uti ariko se ubundi n'ibya perezida bazarimukuyeho wenda bakajya bamwita uwo voyou. Arundi bamwise bandi na envoyu ni bimwe. Urebye ngira ngo ariko urumva bandi n'umujura, ariko buriya hari umuntu witwa Evodi buriya yabyise ijambo ryiza ngo ni the band, chef de band, cyangwa se umukuru w'amabandi, kuko niwe ukuriye ako gatsiko kitwa k'amabandi kafashishije igihugu intwaro. Ariko byari byose yaba bakoraga niba byitwa ko ari leta cyangwa nubwo ari gisa nka leta, nubwo ari bya kibanda ariko bakabikora nka leta, wenda bakabyubaka neza bakavuga bati wowe rero the band cyuzi no gutera ubwoba no kwica, wowe uzajya uhagarara ntukavuge kuko uvuga nabi, ukavuga ibintu bikoze isoni. Noneho wowe ujye ureka bariya bazi kuvuga wenda nk'abandi uhungire he babandi bafobaganye, burya apfa kugenda hariya akarimanganya akavuga ry'indimi, ariko byibuze ukabona ko azunguruka ahantu. Ariko uyu nguyu waraza ariko ishyari ni ikintu kibi cyane kubona, kandi ubwo ngo yashyize Ingabire hasi, nta muntu ukurura undi amujyana inyuma atamuri inyuma. Nuvuga ngo niba Ingabire mukuru umusubiza inyuma nuko ari imbere yawe, kandi niba umumanura umujyana hasi nuko uri hasi. Iyaba wagiraga abantu b'abajyanama twarakubwiye tuti wirirwa uzana za ziri za pega zose ngo zo kujya kumva ibyo twavuze kandi tuza kubivugira hano ku buntu. Waranze yuko tubivugira mu Rwanda ngo tubivuge utirinze kubyishyurira, urabizi kunda ugira indambi, wenda nayo mafaranga ujya kubyishyurira uyakomeza noneho ukayashyira muri cya kintuze cyawe kituzura, nabyo bikumvikana. Ariko byarakunaniye. Yewe hari igihe ndeba, hari igihe Kagame avuga ati buriya rero hari abantu abari mugufi cyane ari na gato, noneho akaba afite nk'urujwi runini, noneho yajya avugira iriya bakajya bavuga bati kiriya kintu kivuga hariya, bakavuga bati noneho ku buryo agize nk'amahirwe yakwigumira iyo ngiyo ntazagira umuntu uzamubona. Noneho Kagame rero araza akigaragaza, noneho bakavuga bati dore wa wundi uriya niyo perezida uza. Unity Club ni ikintu kibamo abantu mu by'ukuri tugiye mu by'isi abantu bitwa ko bajijutse. Noneho ugiye muri Unity Club nta nubwo uri umuntu w'umutumirwa wo hanze ngo uvuge uti se wowe uzi iki cyangwa uvuga iki, noneho ngo ubabwire uti jewe buriya ntabwo ibintu by'ahangaha byanyu bimenyereye, ariko burya nzi ibya Ingabire, nzi n'ibya politike y'ahanga yo mu Rwanda, usibye ko nayo ibya politike nayo icuramye, niyo mpamvu ngiye kubabwira ibi ngibi. Unity Club uba wayivangiye, ariko se ibintu byawe byose. Ariko reka mbaze, abazi Kagame ni umusinzi, buri gihe aba yasinze.
ibintu yakoze muri Unity Club ntaho bitaniye neza neza nk'ibyo yakoze mu bukwe bw'abandi. Cyagiye yavuze akavuga ukagira ngo ni nkatanga cyangwa n'umugeni arimo gutanga mu bukwe, akavuga amagambo yitwa amangambure, dore ko abanyarwanda bavuga ngo ni amangambure, amagambo acuramye adafite ahantu